ruraryoha kandi rukanababaza. Reba aho Nsabi ari gushavuzwa n'umukunzi we, ndetse n'umukunzi nawe we atorohewe. Njyewe Iby'urukundo kuko ni amayobera. Ndi Rebera kukuvugisha, nawe, ndi kurikira kubaza ngo kuri Nsabi hano. na Claudia, uburyo buri umwe ari kwitwara ku wundi muri aka kanya. Zanjye hari Nyambo, hari umuhanti witwa Jojo, inshuti yanjye ya gusa aka kanya naje kureba Nyambo. Ukaba watinyutse ukaza uza waje kundeba utambwiye? Mubo mvuze naje kureba se wowe urimo? Naje kureba Nyambo. Harya wowe uri uwahe, kuko ntanakuzi? Urwego nkubwira ngo nje ndakubwira se ntakuzi? Every night. Ninjoro uko ubwira gutyo? Kumana. Kumanisha ni iki se kigutunguye? Claude, nta ninjye waje gushaka aha ngaha? Reka, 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 we ntabwo uri mu bantu nza gushaka hano. Wiki ntibishoboka. Wambwiye Nyambo ko yatinze kwera, please, niba nyine Manza nawe nsubize uba ibyo ndi kukubaza. Nzi ntaho uri Claudia. Nta kumbi, disi ba Nyambo barakumbwiye. Yego, ni njyewe Claudia. Mbwira inshuti yanjye Nyambo ko yatinze hano, hakaba haje umuhungu ntazi ukuntu ameze, yaje kumboringa no kunderanja no kuntera icyugazi. Sawa, meze neza. Amakuru ni meza. Nawe bashaka kumbaza amakuru se? Bite se? Ni byiza. Umeze neza? Kubona urakeye. Merci, nawe urasa neza. Merci aussi. Aha nice, waruje nawe? Ah, ngiye kureba nawe. Ahubwo ngo musigaye muri mu rukundo? Kutabimbwiye se? Ko nari nzi ko kera twari inshuti, byagenze gute? Ntabwo turi inshuti cyane ku buryo ibintu byose mbikubwira. Oh, buriya nakwibesheho. Ntaho uri chéri wanje Claudia? God forbid! Chéri wande? Njyewe? Muratinyuka koko, rubanda murasetsa ha? Nje ndi Nsabe. Ni byiza kubamenya, ntabwo twari tubazi. Kuki Claudia, wanyweye ibiki? Musaza wanjye, wambabariye, utuma umutwe undya pe. Ntabwo nkunda umuntu uvugira hejuru akambwira ibintu byinshi numva ntazi niyo biva niyo bijya. Please, nako ndakwinginze. Ubwo ushatse kuvuga ko Nsabi utanze? Nsabi chéri wawe ntaho unzi? Nta chéri ngira. Ni iki cyaba kiri kugutera kunyijijisha hose? Nta chéri ngira. Mfite chéri wanjye naba muzi. Hari ikindi ushaka kunyumvaho? Wimbangamira, ntabwo ari we naje kureba muri uru rugo. Cyangwa iyo abantu baje kubasura murababangamira. Umva Nyambo rero, naza kuza akakubaza aho Claude yagiye umushyitsi we, umubwiye ngo yigendeye watinze. Nushaka umubwire ko wamuderanje ariwe watumye agenda. Imana. Nzi ko njye nawe turi inshuti nyine, hari byinshi dushobora kuba twaganira. Nakubwira nsanze nari benshi. Ese ubu navi wamukundikira? Ngo rero urukundo ryaho rushaka ya hari ikibazo? Umwizeho se? Nkiga se Mana, mu rukundo ni amasomo. Abamo menshi cyane. Oya. Ku muntu ntabwo umuzi nibwo mukimenyana. Urishobora ko ntamuzi. Mbese muraziranye? That is what you think. Ariko niko bimeze. Ngo uko bimeze kose, ariko nyine ni uko. Uriya muhungu atari sérieux. Ubundi wamukunda iki, umukobwa mwiza nkawe? Ntabwo ari sérieux. Ntabwo ari sérieux nyine, ni wo muntu uhora uhubagurika.